Yani King Maris, indirimbo bayise "Swear It Again", abaririmbyi ni Westlife. Kurikira, ndagira ngo menye, ese ninde wakubwiye ko nakuretse ndagenda? Umunezero wose nigeze mbona nawusanze iwawe. Jaho umukobwa, barakubeshyaga. Ngaho reba, abantu bose twari tuziranye baradusize, bashaka ko natwe dutandukana, gusa njye nawe turacyagerageza. Noneho ugomba kumenya ko uru rukundo dusangiye rutanyishe. Ndishimye kuko turi mu nzira imwe y'umuhanda, njyewe nawe, njye nawe. Singiye kukubwira ngo urabeho, kubera ko nashaka kukubona urira. Ndakurahiriye, rukundo rwanjye nsigaranye, byose nongere mbirahire nanone. Singiye kugufata nabi, kubera ko nashaka kukubona urakaye. Narahiriye kuzasangira nawe ibyishimo n'uburibwe. Reka nongere mbirahireho byose nanone, byose nanone. Abantu bazavuga ibyo twari dufite ngo cyari igihe cyabyo, naho umunsi watanga icyerekezo cy'ijoro, ariko njyewe sindi kubigura ibyo, kubera ko mu maso yawe mbonamo urukundo rutwikamo iteka ryose. Nimba ubona uburyo uri mwiza kuri njyewe, uzahita umenya ko mba ntarimo kukubeshya. Nibyo, hazaba igihe dushake kuvuga ngo dusezeraneho, ariko tuzagerageza. Hari ibintu mu buzima bimwe na bimwe bitabasha guhakana, bidashaka guhakana, bitabasha guhakana. Sinshaka kukubwira ngo urabeho, kubera ko nashaka kukubona urira. Narahiye ku rukundo rwanjye rusigaye, kanongere mbirahireho nanone. Ntabwo ngiye kugufata nabi, kubera ko nashaka kukubona urakaye, yawe urakaye. Narahiye kuzasangira nawe umunezero n'uburibwe, kandi reka nongere mbirahireho byose nanone. Byinshi nkuzeho, ibyo byinshi ni uko nzi ko ngukunda. Noneho ibyo nzi neza uko ngushaka iteka n'iteka ryose. Uburyo unkundamo bwose ndabuzi. Sinzakureka ngo ugende. Ugomba kumenya ko yewe ntagiye kukubwira ngo urabeho. Sinakubwira ngo urabeho kuko nashaka kukubona urimo kurira, kuko narahiye kuri wowe urukundo rwanjye nsigaranye, kandi byose reka nongere mbirahire. Sinshaka kugufata nabi, sinshaka kugufata nabi. Narahiriye gusangira nawe umunezero n'uburibwe. Reka nongere mbirahire, kandi nanone cyane, byose nanone, byose nanone, all over again. Yeah, byose nanone, reka mbirahire byose nanone. Ushaka izi ndirimbo, andikamo ngo "indirimbo zisobanuye Vevo". Mwakoze, umusobanuzi ya King Maris guturuka muri Kibari cyangwa se.